Yesu ashimwe, ndabasuhuje bene data. Twagarutse muri wa mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana. Reka dutangire dusenga. Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye, turaguhimbaje. Dushimye ko abanye natwe ukaturinda. Mana wagize neza, icyubahiro ni cyawe. Tugeze mu mwanya mwiza wo kuba imbere yawe, twese tuboneze rwose, tubabarire ibyaha n'ibicumuro mu izina rya Yesu Kristo. Ukimara kutubabarira, uzubane natwe muri uyu mwanya wo kuririmba. Unyemerere iyi ndirimbo kubera umubavu uhumura neza, kandi uyu mwanya w'umugisha ntube impfabusa kuri twe. Icyo twanze ni ukora kwa Satani n'ingabo ze mu izina rya Yesu Kristo. Dutumiye Mwuka Wera kugira ngo ategeke mu ruhande rwacu. Byo musenze nizeye mu izina rya Yesu. Amen. Tukomeza turirimba indirimbo ya 35 mu ndirimbo z'agakiza. Ni Yesu wangize kuba umuvandimwe we, Imana ishimwe cyane, kandi ibyo mfite byose ni wowe wabimpaye, Imana ishimwe cyane, kandi yarambabariye angira imbohore, yamviriye amaraso yo mu mutima we. Ndanezerewe cyane kuko yancunguye, Imana ishimwe cyane, kandi yarambabariye angira imbohore, yamviriye amaraso yo mu mutima we. Ndanezerewe cyane kuko yancunguye, Imana ishimwe cyane. Ibyiza yakoze mbifitemo umufasha, Imana ishimwe cyane. Ni umfasha mu bintu byose bikomeye, Imana ishimwe cyane. Imibabaro yanjye yose niko ayizi, ahinduriye imibabaro ngo anezeze, Imana ishimwe kuko yumva amasengesho, Imana ishimwe cyane. Imibabaro yanjye yose niko ayizi, ahinduriye imibabaro ngo anezeze, Imana ishimwe kuko yumva amasengesho, Imana ishimwe cyane. Ku Mana mu ijuru mfiteyo umugabane, Imana ishimwe cyane. Mu mwanya muto tuzabona umunezero, Imana ishimwe cyane. Mw'ijuru abera bazamurika nk'izuba, Yesu azatwambika, Yesu ubwo azatwambika ikamba ry'ubugingo. Tumwitegure kuko azagaruka vuba, Imana ishimwe cyane. Mw'ijuru abera bazamurika nk'izuba, Yesu ubwo azatwambika ikamba ry'ubugingo. Tumwitegure kuko azagaruka vuba, Imana ishimwe cyane. Tumwitegure kuko azagaruka vuba, Imana ishimwe cyane. Tumwitegure kuko azagaruka vuba,
Imana ishimwe cyane. Amen, amen. Umuririmbyi aratubwiye ngo ni Yesu wangize kuba umuvandimwe we. Imana ishimwe cyane. Ngo kandi ibyo mfite byose ni wabimpaye. Ngo Imana ishimwe cyane. Ngo kandi yarambabariye angira imbohore. Ngo yamviriye amaraso yo mu mutima we. Ndanezerewe cyane kuko yancunguye. Imana ishimwe cyane. Oh haleluya. Imana ishimwe. Bene data, Yesu yatugize kuba abavandimwe be, yatugize inshuti ze. Oh haleluya. Imana ishimwe. Ni ukuri Yesu ni inshuti yacu ya bugufi kandi yaraducunguye. Oh haleluya. Yaraducunguye kugira ngo tubone ubugingo. Ubwo twari dupfuye rubi, ubwo twari twishwe n'ibyaha n'ibicumuro, ubwo twari dupfuye tuzize ibyaha byacu, Yesu aradupfira, Yesu araducungura. Imana ishimwe cyane. Oh haleluya. Turashima Imana ko yadukunze ikatwereza umwana wa Yesu Kristo kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Imana ishimwe cyane. Yesu Kristo yatuviriye amaraso yo mu mutima we kugira ngo nituzatugera mu bihe bikomeye, nituzatugera mu mubabaro, ubundi duhumurizwe nawe. Oh haleluya. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo muri Yesu Kristo harimo gukira, muri Yesu Kristo harimo kubohoka, muri Yesu Kristo harimo amahoro, muri Yesu Kristo harimo kugubwa neza, kuko umubabaro wose nawe yarawumvise, yumvishe uburyo bimera, yaciye mu bikomeye. Ibyo unyuramo ntabwo birenze ibyo Kristo yanyuzemo, kandi ndagira nkubwire ngo ibyo unyuramo arabizi kandi arabyumva, kuko yaradupfiriye, yarakubiswe, yarababajwe, ibyo byose arabizi. Humura rero, humura. Wa munsi bamucumita icumu ryo mu rubavu ryahinguranyije mu mutima, ayo maraso rero yavuye mu mutima niyo atuma nawe ubohoka, niyo atuma niyo atuma ugubwa neza, niyo atuma oh haleluya wumva umeze neza. Imana ishimwe cyane. Turashima Kristo ko yemeye kuducungura, turashima Kristo ko yatugiriye ubuntu. Imana ishimwe. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo ubu buntu twagiriwe ntago ari kubw'imirimo ngo kugira hatagira uwirarira. Oh haleluya. Ngo ahubwo ngo ni impano Imana yaduhaye. Niyo mpamvu mbinginga kugira ngo buri muntu wese ajya bizirikana, buri munsi ujye bizirikana, ushima Imana kubw'ubwo buntu yakugiriye, nanjye nshima Imana kubw'ubuntu yangiriye. Ariko bene data, ndagira ngo mbabwire ngo ubu buntu twagiriwe ntabwo buduhesha gukora ibyaha, ntabwo buduha uburenganzira bwo gukora ibibi, ahubwo butume dukiranuka kugira ngo tuzabone iherezo ryiza. Imana itugirire neza. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo mureke dukora ibyiza, kuko Imana icyo twifuzaho ni uko tubona ubugingo buhoraho. Kora ibyiza rero, ubiharanire kugira ngo uzabone iherezo ryiza, kugira ngo uzabone ubugingo buhoraho, nanjye nzabone ubugingo buhoraho. Imana yaturemeye imirimo myiza muri Yesu Kristo, ishaka ko dukora ibyiza, ntabwo yigeze iduhamagarira gukora ibibi. Niyo mpamvu nkwinginga, uko ushoboye kora ibyiza, uko ushoboye kiranuka, uko ushoboye gendera mu nzira nziza, wirinde ikibi n'igisa nacyo, wirinde icyaha n'igisa nacyo, kuko n'Imana idushakaho kandi nibyo binezeza Imana yacu. Yaradukunze rero, nimureke natwe tuyinezeze dukora ibyiza. Imana itugirire neza. Ngo ibyiza yakoze mbifitemo umufasha. Ngo Imana ishimwe cyane. Ngo niwe umfasha mu bintu byose bikomeye. Imana ishimwe cyane. Ngo imibabaro yanjye yose niko ayizi, ngo ahindura iyo mibabaro ngo anezeze. Ngo Imana ishimwe cyane, kuko yumva amasengesho. Imana ishimwe cyane. Oh haleluya. Imana ishimwe. Ni ukuri dufite umufasha ariwe Mwuka Wera. Mwuka Wera ni ugiuza akabana natwe. Mwuka Wera akatuyobora inzira tugomba kunyuramo. Mwuka Wera akatubwira uko twitwara. Imana ishimwe mu byiza yakoze. Oh haleluya. Tubifitemo umufasha ariwe Mwuka Wera. Mwene data, ndagira nkubwire ngo emera uyoborwe na Mwuka Wera, kuko ngo abayoborwa n'Umwuka Wera nibo bana b'Imana. Ndakwinginga kugira ngo uyoborwe n'Umwuka Wera, kugira ngo utajya mu bibi, kuko niyoborwa n'Umwuka Wera
wera ntabwo uzajya mu ngeso mbi. Imana itugirire neza kandi ngo niwe udufasha mu bintu byose bikomeye. Haleluya, Mwuka wera adufasha mu bintu byose bikomeye. Mwuka wera araduhumuriza. Haleluya, Mwuka wera abana natwe kandi imibabaro duhura nayo yose arayizi kandi ahindura iyo mibabaro ngo atunezeze. Haleluya, Imana ishimwe kandi ko yumva amasengesho. Bene data ndagira ngo mbabwire ngo Imana yacu yumva amasengesho. Imana yacu ijya yumva gusenga, ariko ndagira nkubwire ngo yumva gusenga k'umukiranutsi, kuko ngo isengesho ry'umunyabyaha ni ikizira imbere y'Imana, ariko ngo gusenga ngo k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi yasenganye umwete. Ndagira ngo mbabwire ngo nimureke dusenga Imana dukiranuka. Ni ukuri dusenga Imana dukiranutse, amasengesho yacu azagera ku Mana kandi isubize gusenga kwacu. Ariko ndagira nkubwire ngo nusenga ufite ibyaha ni ukuri uzaba uri kuruhira ubusa, ariko birakwiye yuko dukora ibyiza dukiranuka, twirinde ikibi n'igisa nacyo. Imana ishimwe, Imana idufashe, Mwuka wera akomeza abagenderere. Haleluya, ngo ku Mana mu ijuru mfiteho umugabane. Ngo Imana ishimwe cyane, ngo mu mwanya muto tuzabona umunezero. Ngo Imana ishimwe cyane, ngo mu ijuru abera bazamurika nk'izuba. Haleluya, ngo Yesu ubwo azatwambika ikamba ry'ubugingo, ngo tumwitegure kuko azagaruka vuba. Ngo Imana ishimwe cyane. Haleluya, bene data ndagira ngo mbabwire ngo biraharanirwa kugira umugabane mu ijuru. Biraharanirwa, ntabwo umuntu wese azapfa kugenda uko yiboneye. Ngo umugabo nta bwenge, ngo yagiye nta rwandiko, ngo agira ngo azinjira nk'uko abandi binjira. Mwene data ndagira nkubwire ngo kugira ngo uzabone umugabane mu ijuru ni wowe kubiharanira, nanjye nkabiharanira kugira ngo uzatahe ijuru. Haleluya, kandi mu mwanya muto abazaba barakiranutse, abazaba baranyuze mu nzira nziza, abazaba barakoze ibyo data ashaka bazabona umunezero. Haleluya, mwene data nkurikiranye, ndakwifuriza ko nawe uzabona umunezero, kuko mu ijuru nta byago bibayo, nta bibazo, nta ntambara, nta mahane, nta n'uburwayi bushobora kubayo. Mu ijuru ni ijuru ry'umunezero, ni ijuru ry'amahoro. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo uharanire kuzarigeramo, nawe uzagubwe neza, uzishime iteka ryose. Imana ishimwe. Haleluya, ngo mu ijuru abera bazamurika nk'izuba. Haleluya, abera bazaba bageze mu ijuru, bazaba bari mu ijuru, ngo bazamurika nk'izuba. Imana ishimwe. Mwene data ndakwifuriza ko nawe uzamurika nk'izuba ubwo uzaba ugeze mu ijuru. Ngo Yesu ubwo azatwambika ikamba ry'ubugingo. Haleluya, bene data ndagira ngo mbabwire ngo abakoze neza, abakiranutse, abagendeye mu nzira nziza, abakora ibyo data ashaka babikiwe ikamba ry'ubugingo. Ariko mwene data riharanire, kuko umuririmbyi yuzuye umwuka aririmba ngo bazajya muri icyo gihugu, ngo bazaba bambaye imyenda yera, ngo babikiye ikamba ry'ubugingo. Haleluya, Imana ishimwe, bazaba bambaye imyenda yera. Iyo myenda yera ni ugukiranuka, ni ugukora ibyo data ashaka, ni urukundo, ni ingeso nziza, ni ukwera imbuto zikwiriye abihannye, ni imirimo myiza. Iyo niyo myenda yera izaduherekeza, kandi abazaba bambaye imyenda yera babikiwe ikamba ry'ubugingo. Imana ishimwe. Bene data tubikiwe ikamba, ariko ndabinginga buri muntu wese nariharanire kugira ngo azaryambare. Imana ishimwe. Ngo kandi ngo tumwitegure kuko azagaruka vuba. Imana ishimwe cyane. Bene data ndagira ngo mbabwire ngo Kristo ari hafi kuza, ageze ku irembo, ari hafi kuza gutwara itorero. Tumwitegure kuko ari hafi kuza, kuko ari ku muryango arakomanga. Ndakwinginga mwene data, ba maso, nanjye mbe maso kugira ngo tuzatahe ijuru. Imana ishimwe. Mwene data ndagira nkubwire ngo Kristo naza azaza nk'umujura, ntawe uzi umunsi n'igihe. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo ube maso, nanjye mbe maso. Kora ibyo gukiranuka, ugendere mu nzira nziza, utangire ukora ibyo data ashaka,
kugira ngo Kristo naza nawe azakuzamurane n'abera bose. Imana ishimwe. Mwene data, ndakwinginga uko ushoboye kora ibyiza, kuko Imana yaturemeye imirimo myiza muri Yesu Kristo. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo ukore ibyiza, kandi mwene data ndagira nkubwire ngo nukora ibyiza uzemerwa. Nukora ibyiza uzemerwa. Kora ibyiza, ugendere mu nzira nziza, kandi gukora neza ntabwo ari ubugwari n'ubutwari. Ni ukuri n'ikimana idushakaho, n'ikimana yaduhamagariye, kugira ngo abantu benshi tubahindurire ku Mana, abatazi Imana bayimenye kubw'imirimo myiza yawe no kubw'imirimo myiza yanjye. Ndabwira n'umuntu utari wakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, kugira ngo amwakire. Igihe ni iki, ejo ntuhazi. Muri isi turi abashyitsi, ntabwo isi tuzayigumamo. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo mwakire, kuko Kristo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Ntawe uzajya kwa data atamujyanye. Kandi mwene data, ndagira nkubwire ngo ntabwo uzicuza kumukurikira, ntabwo uzicuza kugendana nawe, kuko ni inshuti nziza ibana natwe ibihe byose. Imana ikomeze ibamere umugisha. Reka dushime Imana kubw'ubutumwa bwo mu ndirimbo. Data, mu izina rya Yesu turagushimye, tugushimiye kuri Imana itwitaho, tugushimiye kubana natwe. Oh haleluya! Imana ishimwe. Ngo ni Yesu wangize ku muvandimwe we, ngo Imana ishimwe cyane. Muririmbyi ni ko aririmbye. Data, turagushimye ko waduhaye Yesu Kristo akatubera abavandimwe, akatubera inshuti za bugufi, akatubera incungu, akabana natwe. Icyubahiro ni icyawe Mwami, tugutereye isari ku byo wakoze. Mana ushimwe, uhabwe icyubahiro. Abankurikiranye ndabasengeye, biteho, ubaye kuzirikana iyi neza bagiriwe yo kuba umuvandimwe wa Yesu Kristo, yo gucungurwa na Yesu Kristo. Buri wese umwe kubizirikana, ubundi bitume akiranuka, akora ibyiza, kuko nicyo dushakaho. Bana natwe rero, utugirire neza, komeze uturwanirire, kandi utubere maso. Abarwayi bakize mu izina rya Yesu Kristo. Abafite intimba n'agahinda bamahoro mu mutima, abihebye bagarukeho. Murimo wawe komeza uwagure, gabanya abarimbuka wongera abakizwa. Batari bakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, bahe kumwakira. Ngo komeza uganze uteke mu ruhande rwacu. Wakoze ko wabanye natwe muri uyu mwanya. Icyubahiro ni icyawe ubu n'iteka ryose. Amen. Mwakoze cyane. Imana y'amahoro ikomeze ibiteho kandi bagirire neza. Ihaze kwifuza kwa buri muntu wese, ariko ikiruta byose ikomeze ibahe kuba maso, kugira ngo mutazatungurwa naho ubutaha. Bye.